nicyo gituma hirya no hino ujya wumva abantu birirwa barwana hari n'abafatana mu mihogo bagafatanira mu nsengero birirwa mu macenga y'amatiku kandi bakoresheje abagabo b'ibigoryi hari ibintu biteye agahinda kubona umuntu ategura amasengesho agafata abakristo akabatesha ibyo kurya akabatesha gahunda zabo akabazana mu masengesho azi neza ko intego y'amasengesho atari ukugira ngo abantu bakizwe nkanjye nababwiye ko ndi umupasiteri ariko mu rwego rwacu rwa gipasitori haba mwaba bagabo b'ibinyoma bashinzwe gukoreshwa ibintu by'amafuti turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo Imana ihimbazwe cyane kandi ishimwe ko iduhaye uyu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Ndabanza kubibwira nitwa Bwiko Jean Bosco ndi umupasiteri muri ADPR nkorera ku mudugudu wa Ruturusu muri paruwase ya Bibare. Uyu munsi rero nashatse ko tuganira ku ijambo ry'Imana, ijambo ryanditswe mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa. Byakozwe n'intumwa ibice bitandatu. Ndashaka ko dusoma amagambo ari ku murongo w'umunani. Turasoreza ku murongo wa 15. Amagambo ahari aravuga ngo Sitefano wari wuzuye ubuntu bw'Imana n'imbaraga yakoraga mu bantu ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye. Ariko abantu bamwe bo mu isinagogi yitwa iy'Abaliberutino n'iy'Abanyakurene n'iy'Abanyalekizandiriya n'iy'Abanyakirikiya n'iy'Abanyasiya barahaguruka bajya impaka na Sitefano, nyamara ntibabasha gutsinda ubwenge n'umwuka wera bimuvugisha. Nuko bagurira abagabo bo kuvuga bati, twumvise avuga amagambo yo gutuka Mose n'Imana, bosha abantu n'abakuru n'abanditsi baramusumira baramufata bamushyira abanyarukiko. Nuko bahagurutsa abagabo b'ibinyoma baravuga bati, uyu muntu ntabwo asiba gutuka hera n'amategeko, kuko twumvise avuga ati Yesu w'i Nazareti azasenya aha hantu kandi azahindura imigenzo twahawe na Mose. Abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye babona mu maso ha Sitefano hasa na ha marayika nakire neza ijambo ry'Imana. Mbere yuko ninjira muri iri jambo, ndumva nshaka ko tubanza tugasenga Imana. Twubaha Imana rero dusenge. Mwami Imana yacu, turagushimiye kuko ari weho uwaremye abantu twese, ababyemera n'abatabyemera. Mana, jambo ryawe riravuga ngo waturemeye imirimo myiza yose kugira ngo tuyigenderemo, ariko umwanzi Satani ntabwo ajya abyemera. Pawulo we yaravuze ngo nifuza gukora ibyiza, ibi bikantanga imbere. Ibyo wifuza ko abantu dukora sibyo dukora, kubera ko Satani aracyariho kandi ashinzwe kuyobya n'intore z'Imana niba bishoboka. Turagusabye rero kugira ngo muri iri jambo tugiye kuganira, umwuka wera akora imirimo n'ibitangaza kandi akore ku mitima y'abaryumva bose, kugira ngo Mwami Imana yacu bahindukire kandi iri jambo ribayobore, ribabere urumuri, ribabere indorerwamo, abaryumva ribatsinze, umwuka wera abihanishe, kuko ari we wemeza abantu ibyaha byabo.
kandi ni uduhanira gukiranuka urakoze rero cyane ko ubyumvise kandi kubana natwe muri iri jambo bisenze byose n'iza izina rya Kristo Yesu wahanga ku musaraba amen dusomye amagambo y'Imana amagambo yanditswe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa muri iri jambo rero uyu munsi nashatse kugira ngo tuganire icyigisho gifite intego ivuga ngo abantu nibakureba baje bakubonamo umukozi w'Imana baje bakubonaho ubuntu bw'Imana baje bakubonaho ubukristo aho kugira ngo bagusomemo ibindi bintu ijambo ry'Imana ritavuga ritatwemerera uyu Stefano numwe mu bantu batoranijwe mu badiakoni ba mbere ubwo intumwa zari zigize ikibazo cyari kitoroshye nkuko n'uyu munsi ibibazo mwivuga butumwa bitabura cyari igihe cy'ububyutse intumwa zari zirimo zitotezwa kandi zikavuga ubutumwa hanyuma rero muri irivuga butumwa bari bafite gahunda nziza abakristo ba mbere yo gusangira ibyabo nta bwiko umuntu agize ku kintu cye hanyuma rero muri uko gusangira abantu bazanaga ibintu byabo bakaza bakitanga umuntu akumva atarya mugenzi watariye bakazana ubutunzi bwabo bagasangira na bene data hanyuma umugabo witwa Ananiya mu bice bitanu batubwira uburyo nawe yagize ishyaka akagenda agahiga umuhigo kugurisha isambu ye aragenda arayigurisha hanyuma we n'umugore we bigira inama yo kuganira baravuga bati ibi biguzi twagurisha isambu yacu ni byinshi bibirira tubwira ngo baragiye barabigabanya bazana bice bisigaye bahageze kuko umwuka w'Imana wari kumwe n'intumwa cyane Petero ahita bishurirwa ndetse bahagirira ingorane ntashaka kwinjiramo cyane Bibiliya itubwira ko Ananiya kubera uko kubesha umwuka w'Imana byaje kurangira apfuye ndetse umugore we nawe wakundaga gukererwa aza yakererewe ingaruka zo gukererwa zimugeraho ntiyamenye ibyabaye nawe ahamya ko ibyo biguzi ari byo bagurishije isambu hanyuma nawe arapfa bajya kumushingura hamwe n'umugabo we muri uwo mwuka rero muri uwo mwuka mwinshi igihe cyarageze abigishwa baragwira baba benshi hanyuma ya gahunda yo gusangira ibyabo irakomeza Bibiliya itubwira ngo abigishwa bagira ikibazo kuko abantu bamwe abapfakazi bamwe bo mu Bagiriki bajyaga bacikanwa ku igaburo rya buri munsi ntibariboneho hanyuma intumwa zibimenye zikora gahunda yo gushyiraho abadiakoni batangira kurobanura abadiakoni barobanura abadiakoni rero bo kuzajya babafasha kuko bari bavuze bati ntibidukwiriye ko twajya twicazwa no kugabura aho kuvuga ubutumwa bahitamo gushaka abadiakoni rero ngo bajye babafasha muri uwo murimo hanyuma nabo bagabure iby'Imana babwirize ubutumwa bwiza uko rero niko bicaye bakora inama ya mbere yo kurobanura abadiakoni muri iryo robanura rero muri iyo nama umuntu wa mbere bavuze nicyo nashaka kuvugaho bavuze kuri Stefano abatanze abakandida bose bahereye kuri Stefano kandi Stefano kubera uburyo yari yarakiriye agakiza agashaka hanyuma kandi akabyinjiramo neza nta buryarya abaraho bose bahise bamuvugaho rumwe nusoma neza muri iki gice cya gatanu uzasanga bose baramuhurijeho Stefano rero arobanurwa nk'umudiakoni wa mbere muri barindwi batoranijwe uwo munsi Stefano amaze gutoranywa yakoze umurimo w'Imana neza aha niho mpera
nifuriza abanyumva bose ko bakwiriye gukora umurimo w'Imana bahamagariwe umuhamagaro Imana yabahamagaye ko bakwiriye kuwukora neza bakawukora nta buryarya bakawukora bagambiriye kuzahembwa n'Imana nta bundi buryarya cyangwa ubucuruzi cyangwa izindi ndamu muzumubiri bakurikiye uyu Stefano rero niko yakoraga kandi ntekereza ko ari kimwe mu byatumye Imana ikoresha bari abantu ku munsi wo kurobanurwa kwe baramurobanura aha rero ntaranatambuka ndagira ngo abanyumva bose bajye bagerageza kubaha iyi gahunda Imana yashizeho yo kurobanura abakozi ku mirimo itandukanye amabwiriza arahari yanditse niba ari ukurobanura abadiyakoni Bibiliya hari uko ivuga iravuga ngo niharobanurwe abantu buzuye umwuka wera abantu badahindutse vuba abantu bafite ingeso nziza bashimwa n'abantu kandi bashimwa n'Imana abo aribo batoranywa ndagira ngo muri uyu mwanya twamagane ibintu byateye mu matorero atandukanye byo ku gushirwa mu murimo abantu basa naho babiguze abandi bagasa naho batanze ruswa abandi bagasa na bakanayakira ibyo ni ibyaha Uwiteka Imana yangurunuka kandi tudashidikanya ko mu gihe cyo guhana abakoreye Imana nabi ibyo nabyo Imana izabikurikirana ntizabiceceka kuko Bibiliya itubwira ko tuzacirwa n'imanza z'imirimo dukomeje kuri ijambo Stefano amaze kurobanurwa yakoze umurimo w'Imana neza Imana nayo ibonye ko arimo gukora umurimo w'Imana neza iramushyigikira kandi kumushyigikira kose Imana yohereje umwuka wayo umwuka wera abana na Stefano twasomye ijambo ry'Imana ngo Stefano yakoraga ibimenyetso n'ibitangaza mu bantu ayobowe n'umwuka w'Imana ariko umuntu umwe yaravuze ngo iminsi yose nihora ari ku cyumweru Stefano igihe kimwe ari muri uwo mwuka mwiza wo gukorera Imana ari muri izo mbaraga zo gukorera Imana ari muri uwo munezero yumva kwiriye gukorera Imana n'imbaraga ze zose ngo haduka niko twasomye ijambo ry'Imana abantu bamwe bo mu isinagogi y'Abaribertino n'iy'Abanyakurene n'iy'Abanyakirikiya nk'uko twabisomye n'iy'Abanyaziya abantu mu masinagogi atandukanye mu nsengero zitandukanye ngo bahagurutswa no kujimaka na Stefano bagambiriye gucubya umwuka w'Imana wari muri wamukoreshaga imirimo n'ibitangaza bahagurutswa n'ishari ngo baragenda batangira kujimaka nawe ariko Bibiliya yatubwiye ku murongo w'icumi yatubwiye ngo nyamara niko kuri uwo murongo w'icumi handitse ngo ntibabasha gutsinda ubwenge n'umwuka bimuvugisha ndagira ngo mbwire abankurikiye mwese mbabwire ngo birakwiriye mu murimo w'Imana kwemera gukoreshwa n'umwuka ibyo dukora byose mu murimo w'Imana tukabikoreshwa n'umwuka ntidukoreshwe n'izindi mbaraga zitandukanye zo kugira ngo twiyereke abantu twemeze abantu umwuka wera iyo ari udukoresheje afite ububasha afite ubushobozi bwo kwemeza abantu niko Yesu yasize atubwiye aratubwira ngo uwo mwuka naza azatuyobora mu kuri kose kandi azemeza abantu iby'ibyaha bya abantu benshi rero bakora umurimo w'Imana mu buryo butandukanye ari abigisha bigisha bagakora ibintu bitandukanye hari abigisha bakora za siporo hari abandi bakora ibindi n'utundi tuntu dutandukanye bagambiriye kugira ngo abantu babemere iyo ushaka kwiyemeza abantu rero ntabwo ubuyobowe n'umwuka w'Imana kandi umunsi wageragejwe nta kizakurengera gihari Stefano impamvu aba bantu batabashije kumushobora nuko ibintu yakoraga yabikoreshwaga n'umwuka nkangurira abantu rero bangurikiye abantu banyumva abantu bumvira ijambo ry'Imana
ibyo ukora byose bikoreshwe n'umwuka kandi bizakomera kuko ibyo umwuka ashigikiye nta mpamvu bitakomera imana itugirire neza cyane harabaririmbyi hanze habaririmba mu makora aratandukanye abandi n'abahanzi bakaririmba atari ugushaka ko Kristo yamamara ahubwo bashaka kwamamara ubwabo icyo gihe rero nikikugeraho kibigeragezo warakoze ushaka ko ari wewe wamamara nta kintu kizakurengera Stefano rero yaratandukanye nabo ibyo yakoraga byose bibiri tubwiye ngo yabikoreshwaga n'umwuka akabikoreshwa n'ubwenge bw'Imana nico gituma aba bose bamuhagurukiye bibiri tubwiye ngo ntibabashije gutsinda ubwenge n'umwuka byamukoreshaga Imana yacu nihimbazwe cyane Stefano ngo babonye batamushoboye babonye badashoboye kumutsinda bibiri ratubwiye ngo baragiye bagurira abantu ngo abantu baguriye abantu bahaye ibiguzi baragenda baramusumira niko bibira yatubwiye baramufata ngo bamushira abanyarukiko hanyuma bababwira ibintu bazagenda bamushinja baramubwira bati muzamushinje muzaje muvuga yuko uyu Stefano mwumvise atuka hera kandi atuka n'amategeko kandi muzaje muvuga yuko mwumvise avuga yuko Yesu w'i Nazareti azasenya aha hantu i Yerusalemu kandi ko azahindura n'imigenzo twahawe na Mose. Icyo nicyo kirego rero bajyanye mu rukiko Stefano baramushinja bikomeye kandi bazi ko ari ibinyoma Bibiliya yatubwiye ngo aba bantu bashatswe n'abantu Bibiliya yise ngo n'abagabo b'ibinyoma ngira ahantu reka nsabe abanyumva kutazihutira kwemera kuba mu bagabo b'ibinyoma mu nzego zitandukanye kuko abanyamafuti bagenda babaho hirya no hino kandi aba banyamafuti aba bakorana gusa n'abagabo b'ibinyoma abagabo b'abanyakuri ntibishoboka kugira ngo abanyamafuti babashake umunyamafuti wese yagiye gukora amafuti ye kugira ngo agerweho aragenda akajya gushaka aba bagabo b'ibinyoma aba bagabo b'ibinyoma kandi nk'uko tubibona ntabwo ari abagabo baba hanze y'urusengero gusa baba mu nsengero zitandukanye mu madini atandukanye haba mwaba bagabo b'abanyabinyoma mu nzego zitandukanye nkanje nababwiye ko ndi umupasiteri ariko mu rwego rwacu rwa gipastori haba mwaba bagabo b'ibinyoma bashinzwe gukoreshwa ibintu by'amafuti Bibiliya iratubwira ni Paulo wandikiye Timoteyo mu rwandiko yanditse yaravuze ngo mu nzu y'inyumba ngo nihabamwo ibikoresho byiza habu gusa n'iby'ifeza ahubwo ngo habamwo n'iby'ibiti ndetse n'iby'ibumba ngo hanyuma bimwe bigakoreshwa iby'icyubahiro ibindi bigakoreshwa ibiteye isoni hanyuma asoza ayo magambo aravuga ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibibi byose azaba abaye igikoresho kizima kigirira nyiracyo umumaro Imana tugirire neza rero kandi idufashe kugira ngo tube abigiciro mu nzu y'Imana tube ibikoresho bigirira nyirabyo umumaro muri ibi bikoresho rero niho harimo biriya bikoresho bikoreshwa iby'amafuti Bibiliya yise ngo n'abagabo b'ibinyoma iyo twinjiye muri iri jambo kuri aba bagabo b'ibinyoma mu gitabo cy'abami mu gitabo cya mbere cy'abami ibice 21 havugwa aba bagabo b'ibinyoma ho Bibiliya ibita abagabo b'ibigoryi aba bagabo b'ibigoryi iyo usomye uhere ku murongo wa 17 ukamanuka ukagera ku murongo wa 28 w'igice cya 21 mu gitabo cya mbere cy'abami
hatubwira uburyo Eliya yatumwe kuvuma Ahabu kubera ko Ahabu uyu yari yanyaze uwitwa Naboti uruzabibu rwe. Uru ruzabibu rero kugira ngo arunyage yagerageje inzira zose ziramunanira, atuma kuri Naboti aramubwira ngo namuhe uruzabibu rwe arugire igihambo cy'imboga ye, arugire jaride yo kuzajya ahingamo imboga, yitwaje ko urwo ruzabibu rwari ruri hafi y'urugo rwe. Hanyuma Naboti ahagarara ku mabwiriza y'Imana yabasekuruza, aravuga ngo biragatsindwa n'Uwiteka kuguha gakondo y'abasogokuruza. Mu yandi magambo, ntiyamwemerera, atamwemereye ngo aragenda yanga kurya, yanga kunywa, ibintu byose arabyanga. Hari abantu benshi babuzwa amahoro nuko batakoze ikibi, hari abantu babuzwa amahoro nuko batahemukiye abantu batabonye inzira yo guhemukira abo bashakaga guhemukira. Yanga kurya kubera uruzabibu rwa Naboti, yanga kunywa kubera uruzabibu rwa Naboti, ndetse Bibiliya itubwira ngo ageze no ku buriri mu gitanda, Bibiliya iravuga ngo yaryamye yerekeye ivure, umugore ayoberwa icyabaye. Yari afite umugore w'incakura witwaga Yezebeli. Yezebeli uyu akaba yari umuhanga mu byerekeranye n'amanyanga. Hanze aha tugira abahanga mu byerekeranye n'amanyanga, kandi abantu nabo bakaba babazi bakajya kubashaka. Iyo bashaka gukora amanyanga, baragenda bakajya gushaka abo bantu kugira ngo babafashe mu manyanga. Biteye agahinda rero, biteye ingorane kubona no mu nzu y'Imana ahantu hatandukanye mu madini atandukanye abo bantu b'abanyamanyanga b'abanyamanyanga b'incakura bafite ubwenge bwa Satani. Abo bantu baragwiriye kandi barahari, kandi kindi barazwi. Iyo abantu bashaka gukora ibintu biteje akaduruvayo, baragenda bakajya kubashaka. Uyu Yezebeli rero abwira umugabo, aramubwira ati, mugabo wanjye ntugire ikibazo niba ari uruzabibu, ntugire ikibazo Naboti yarukwimye, ariko nje nk'umugore wawe uzi ukabunzi amatwara, irire winywere uru ruzabibu nintaruguha uzabimbaze. Ubwo nibwo Bibiliya itubwira ngo yafashe inzandiko arandika, yandika mu izina rya Ahabu, mu izina ry'umwami, yandikira ngo abatware, yandikira ngo n'ab'imfura, yandikira abaturanyi ba Naboti, ngo arabandikira urwandiko. Amaze kurwandika, Bibiliya atubwira ngo aruteraho ikimenyetso cya Ahabu. Urwo rwandiko yari yanditsemo ngo nibategure amasengesho yo kwiyiriza ubusa, amasengesho y'iminsi itatu. Hari ibintu biteye agahinda kubona umuntu ategura amasengesho agafata abakristo akabatesha ibyo kurya, akabatesha gahunda zabo, akabazana mu masengesho, azi neza ko intego y'amasengesho atari ukugira ngo abantu bakizwe, atari ukugira ngo abantu buzure imbaraga, ahubwo inyuma y'amasengesho hihishemo ubugome n'amatiku. Ibyo bireze hirya no hino mu madini atandukanye, aho abantu bategura amasengesho nyamara arimo imitego yo gutega bagenzi babo. Nicyo gituma hirya no hino ujya wumva abantu birirwa barwana, hari n'abafatana mu mihogo bagafatanira mu nsengero, birirwa mu macenga y'amatiku kandi bakoresheje abagabo b'ibigoryi. Hanyuma rero uyu mugore araba akomeza mu ibaruwa ye, aho aravuga ngo amasengesho ageze hagati ngo muzarobanure mu bantu, murobanuremo abagabo b'ibigoryi. N'iri jambo nashakaga, abagabo b'ibigoryi nimumara kubarobanura, muzabafate mubazane mu iteraniro ry'amasengesho, hanyuma mufate Naboti mumushyire imbere. Aba bagabo b'ibigoryi bamushinje, bavuge ko bumvise atuka Imana n'umwami. Hanyuma niko byagenze, amasengesho yarakozwe,
ageze hagati ageze aho aryoshe abakristo ntibari bazi impamvu y'amasengesho baraje barasenga nkuko bisanzwe nyamara bayateguye babandi bavuzwe ngo ni imfura abandi ngo nabatware bari bazi ko umugambi ari kugira ngo Naboti yicwe Bibiliya ivuga iki Bibiliya iravuga ngo abera bo mwisi Zaburi ya 16 ni uzasanga ayo magambo abera bo mwisi nizo mfura zonyine Uwiteka yishimira nahabitwa imfura bahano mwisi nyamara ari abanyamanyanga Imana ibareba igasanga imitima yabo yaraboze kuko nta kintu na kimwe Imana ihishwa bahisha abantu bagahisha abo bayoborana bagahisha abo bakorana bagahisha abantu bahano hanze ariko Imana ntigira ikihishwa aba bantu irabazi ko ari abanyamanyanga kandi atari imfura abera imana yemera bonyine na bakora iby'imana ishaka abo nibo imana yemera nk'imfura zemewe imana tugirire neza cyane abagabo b'ibigoryi rero barahaguruka bashinja Naboti baravuga ngo bumvise atuka imana kandi bumvise atuka n'umwami wa mbere aramushinja Naboti yumva yobe bibaye itegeko ryaravuga ngo umuntu nashinjwa n'umuntu umwe ntabwo bizaba bishitse ahubwo keretse ashinzwe n'abagabo babiri cyangwa batatu umugabo wa kabiri w'ikigoryi arahaguruka nawe ashinja Naboti nkiraha reka mbwire abagabo b'ibigoryi baba mu matorero atandukanye mu nsengero zitandukanye mu makorari atandukanye habamwe abagabo b'ibigoryi abagabo bakoreshwa mu kugambanira abandi abagabo baba mu matorero atandukanye ndetse n'iryacu rya ADPR habamwe abagabo b'ibigoryi nicyo gituma uyakumva ukumva umuntu yananiwe kuza gutanga igitekerezo cye ngo akibwire ubuyobozi kiganirirweho ugasanga itorero ry'Imana barimo baritaranga hirya no hino ku maradiyo mu bapagani nyamara ijambo ry'Imana ibi ntabwo ari byo ryemera iwaya gukurikirana wazareba ugasanga ba bantu bajanye itorero bajanye bagenzi babo mu binyamakuru n'ahandi birirwa babasebya n'ibyo batakoze waje gukurikira ugasanga n'abantu bakoreraga inda zabo ahanini ugasanga bamwe n'abanyamafuti bagiye bakora ibyaha bikomeye babibahanira bagafata inzira yo kujya gusebya bagenzi babo aba bagabo b'ibigoryi rero Bibiliya yabavuzeho kandi Uwiteka ntazabagwa neza bagabo b'ibigoryi rero bashinja Naboti arafatwa Bibiliya ivuga ngo bamujyana inyuma y'umudugudu inyuma y'umurwa bamutera amabuye niko itegeko ryavugaga bamutera amabuye kugeza apfuye hanyuma Naboti aragenda aja arashingurwa Ahabu aragenda ajya kuzungura uruzabibu rwe aha rero niho Eliya yamusanze Imana imutumye ngo genda umubwire ngo urishe none urazunguye hari abantu bicaye mu ntebe zitandukanye kandi bazigejejwemo no kwica abandi bazigejejwemo no kugambana abandi baciye mu nzira zitarizo abo rero Uwiteka naza agasanga batarihana azabahagurukira kandi azabahana bikomeye abo nabagabo b'ibigoryi nari nshatse gutangaho urugero bahuje umurimo n'abandi bagabo b'ibigoryi baba mu matorero atandukanye n'ahandi aho birirwa bagambanira bagenzi babo bahuje umurimo n'aba bagabo b'ibinyoma bashinje Sitefano baramushinja ngo bumvise atuka ahera n'amategeko kandi ngo bumvise avuga ko Yesu w'i Nazareti azasenya i Yerusalemu ngo agahindura n'imigenzo bahawe na Mose Sitefano rero amaze gushinjwa icyari gisigaye kwari ukwiregura abari buzuye mu rukiko bose harimo abamuherekeje harimo abamukurubanye harimo babanyakurene harimo babanyakirikiya
bashakaga yuko Sitefano afatwa akicwa harimo ingeri zitandukanye ndetse Bibiliya itubwira ko harimo n'abacamanza abanyarukiko bari bazaniwe Sitefano icyari gisigaye kuri Sitefano kwari ukwiregura aha mbabwire ko inshuro nyinshi abantu bakizwa bari mu bihe byiza ariko bagera mu bihe by'ingorane wabareba ukibaza niba ari babandi waruzi bikakuyobera ugasanga bahindutse rwose bakagaragaza isura y'abapagani ibyo bakoze bikaba iby'abapagani ariko Sitefano we siko byamugendekeye Bibiliya iratubwiye ku murongo wa 15 ari unsorezaho Bibiliya iratubwiye ngo Sitefano agiye gusubiza abari mu rukiko bose Bibiliya iravuze ngo bagize iyerekwa baramwitegereje Imana ishimwe cyane aha niho intego y'ijambo iri ivuga ngo abantu nibakureba aho bagusanze hose nibakureba bagusanze urimo gucuruza nibakureba bagusanze mu biro runaka aho uri ku kazi Niba kureba baje bakubona nk'umukozi w'Imana baje bakubonamo isura ya Gikristo baje bakubona nk'umwana w'Imana umwuka wera akugaragaraho ubuntu bw'Imana bukugaragaraho Bibiliya tubwira ngo uyu Sitefano yari yuzuye ubuntu bw'Imana yari yuzuye n'umwuka wera ageze no mu rukiko abantu bamushinje ntiyinjira mu mubiri abo umukristo agaragaza ubukristo ahamya Kristo ngo abantu bamwitegereje ataravuga ngo babona mu maso he hasa na hamarayika Imana ishimwe cyane abantu nibakureba baje babona kuri wowe hari umwuka w'Imana iyo ukomeje gusoma iri jambo ry'Imana Sitefano abantu bose bamaze kugira iryo yerekwa n'abanyarukiko bagize iyerekwa bakabona mu maso ha Sitefano hasa na hamarayika yarireguye kandi ahamye umwami neza sinshaka kwinjira muri aya magambo amaze guhamya umwami n'ijuru riramuhamya kuko baramufashe ngo bazabiranijwe n'uburakari kuko yarasobanuye abereka uburyo Yesu Kristo w'i Nazareti ari we wari waravuzwe ari we Kristo kandi ko ari bo bamwishe bakamubamba hanyuma ngo bazabiranijwe n'uburakari baramufata nawe bamukurura inyuma y'umurwa nk'uko babigenjereje na boti bamutera amabuye kugeza apfuye ariko atarapfa ijuru naryo riramuhamya hanyuma Bibiliya tubwira ngo ubwe yabanje guhumuka amaso ngo arebye mu ijuru abona Imana abona n'umwana w'Imana yicaye iburyo bwase abwira abantu ati mbonye ijuru rikingutse ababwira n'ibyo abonye abibabwiye ngo barushaho kuzabiranwa n'uburakari ariko asaba Uwiteka aramusaba ngo data ubababarire kuko batazi ibyo bakora Imana tugire neza kandi Imana idufashe iyaba wowe cyangwa se undi munyamubiri umeze nkawe yari kuvuga ati byaryo byose wamana we aba bantu bangiriye nabi uzabahane tujye twirinda kwihutira gusabira abanzi bacu ibibi kuko Bibiliya ivuga ko guhora ari ukuwiteka Imana yacu tugirire neza mu ntego y'iri jambo rero abantu nibakureba wa mukristo we uri mu bigeragezo abantu nibakureba abantu nibakwitegereza nibakubona baje babona mu maso hawe hasa naho umuntu w'Imana hari abakristo benshi bagaragaza isura mbi mu bihe bitandukanye baba bari mu bigeragezo bakarwana nk'abapagani nyamara Bibiliya tubwira ngo nubwo tugenda dufite umubiri nk'uw'umuntu twende turwana nk'umuntu kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu ahubwo intwaro z'intambara yacu imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi ayo ni amagambo Pawulo yanditse mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Timoteyo ibice cumi umurongo wa gatatu hanyuma aravuga ngo izo ntwaro z'intambara yacu ngo zikubita hasi ibihome zirabisenya zikabikubita hasi kandi zigafata ibitekerezwa mu mitima y'abantu zikabigomororera Kristo abantu nibakureba uri mu bigeragezo uri mu ngorane zitandukanye
uri mu byishimo uri mu munezero umunezero nukugeraho uzakomeza ube umukristo imana niguha promotion runaka uzakomeza ube umukristo ntuzahinduka ukundi ngo abantu nibakureba bakwitiranye n'indaya abantu nibakureba bakwitiranye n'ibandi abantu nibakureba babone wiganye ibibi uvuga ngo nibyo bigezweho imana yacu ntihinduka irashaka ko abantu bakomeza gukizwa aho babonye hose ukabona mu maso habo hagaragara umwuka wera hagaragara ubuntu bw'imana wabareba bari mu murimo ubuntu bw'imana bukabagaragaraho niba ari pastor uri mu murimo niba ari umudiakono uri mu murimo niba ari umuririmbyi urimo kuririmba imana irashaka ngo abantu nibamureba babone mu maso he isura ye isa n'iy'umukristo kandi nibanerekwa aka ni akantu ntakwibagirwa imana dusenga ni imana ireba kandi abo duhagarara imbere buri munsi bagira amayerekwa biteye agahinda kugira ngo umuntu abe ari umuntu w'Imana aza ari kuvuga ko ari umukozi w'Imana nahagarara abantu nibajya mu iyerekwa basanga ni ikirura bibiri ivuga iki Yesu yigeze yabwira umuntu umwe amubwiye ngo ndagukurikira n'amagambo dusanga mu gitabo cy'ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 9 ku murongo wa 58 cyangwa so uwashaka yahera kuri 57 mu mugabo yari amwitegereje aramubwira ngo ndagukurikira ahuja hose Yesu amwitegereje amwitegereza mu mutima aramubwira ngo ingunzu zifite iminyobo inyoni nazo zifite ibyari bisiga bifite ibyari mu mutima wawe ariko umwana w'umuntu mu mutima wawe ntahantu nato harimo yarambikamo umusaya abakristo tuyobora bagira iyerekwa abakristo dusengana nabo tugendana nabo bagira amayerekwa atandukanye ariko abantu nibaje kwerekwa ibyawe baje babona ko uri umukozi w'Imana wuzuye ubuntu bw'Imana wuzuye umwuka wera Imana iri muri wowe ikugaragaraho Imana itugirire neza cyane abantu nibagusanga mu kazi basanga uri umukozi w'Imana abantu nibagusanga agucururiza bakubone nk'umukozi w'Imana utahindutse umupagane abantu nibakureba nk'uko Stefano bamugezeho bamugejeje mu bibazo bamwitegereza n'abanyarukiko bose bamureba bagasanga mu maso he hasa na hamarayika namwe ndabifuriza kugira ngo abazababona hose bose aho muri hose bazabone muri abantu b'Imana bazabone muri abakristo musa n'abantu b'Imana mudasa n'abantu babi Imana itugirire neza ndumva rero ngeze ku musozo nyuma yo kumva iri jambo birashoboka ko hari icyo umwuka wera yakubwiye hari icyo umwuka wera yakoze ku mutima wawe kuko ijambo ry'Imana ari indorerwamo niryo rishinzwe kutuyobora kandi impamvu yaryo impamvu ryandikishijwe ni ukugira ngo nitwajya turisoma nitwaryigishwa nitwereke aho twatandukiriye hanyuma twihane abanyumva bose rero aho uri hose ndabasaba kugira ngo uwumva yatsinzwe n'ijambo ry'Imana uwumva hari ahantu hatandukanye yagiye agaragara nk'umupagani abantu bamureba bakabona ameze nk'umupagani haba mu rugo iwanyu hari igihe abantu bakureba bakabona umeze nk'umupagani rwose hari igihe umugabo wawe akureba umugore wawe yakureba akibaza niba ari wowe wabona mu rusengero cyangwa niba ari undi ibyo kandi umutima w'umuntu nurya ruswa umutima wawe urabizi nicyo gituma muri uyu mwanya rero ngusaba ngo nyuma yo kumvira ijambo Imana niba wumva hari aho wagaragaye nabi mu rusengero si wanyu warakoreshejwe nk'umugabo w'ikigoryi abantu bakagushuka bakakujyana mu by'akagambane gatandukanye bakagukoresha mu guhirika abakozi batandukanye bakagukoresha mu gusenya umurimo w'Imana mu buryo butandukanye niba wumvise iri jambo ukumva ukozwe ku mutima ndagusaba kugira ngo uhaguruke imbere y'Imana uyibwire ngo Mana mba barira niyo ntego y'iri jambo nicyo gituma Imana yampagurukije kugira ngo nze kubwirira ijambo uhaguruke rero tugusengera Imana
aho uri hose aho unyumva uri hose wanyumva uri mu rugwi wawe aho waba uri hose uyu mwanya tuharira imana duce bugufi hanyuma uhaguruke dusenge imana twinginge imana tuyibwire ngo mana aba bantu nubeze nubatunganye barihanye ntibazongera mana ibaho umugisha ko mwumviye ijambo ry'Imana kandi mukaba mutinangiye imitima mukaba mwemeye guhaguruka kugira ngo tubasengere Imana reka dusenge Imana duciye bugufi nami Imana yacu turagushimiye ko ari wowe nyiritorero kandi ni weho warimeneye amaraso ku musaraba igorigota aba ni abantu bawe mwami Imana yacu wageneye iri jambo kandi ntibinangiye imitima ahubwo bagize imitima yo guca bugufi nkuko ijambo ryawe rivuga uravuga ngo ijuru ni intebe yanjye ijuru naryo ni ijuru ni intebe yanjye isi nayo ni intebe y'ibirenge byanjye uravuga ngo muzanyubakira nzuki uravuga ngo uwo nishimira ni umukene ufite umutima umenetse agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryawe uyu munsi rero aba bose bahindishijwe umushyitsi n'ijambo ryawe ndabakweretse kugira ngo mwami Imana ubababarire ubeze imitima ibyaha bagukoreye imyitwarire bagize idakwiriye nyuma yo kumva ijambo ryawe bakiyana ndabasengeye Imana kugira ngo ubababarire ubeze kandi ubwo uzaza gutwara itorero mwami Imana yacu uzasange barahindutse rwose baragumye mu nzira nziza bazumva impanda yawe ndetse n'impanda ya marayika ubwo uzaza gutwara itorero urakoze cyane kubyumvise rero kandi kubahaye umugisha tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu Kristo Amen.